Chéri, waramutse? Waramutse. Ibaze ubyukiye ku nzoga nanone kweri. Sishaka kandi ntabwo ubuze uko ari ingenzi. Oya, zireke, zireke, tunywe icyayi. Chéri, babarira kandi unyumve. Cyahise ubwo namaze gusoma. Oh, ihangane, ihangane. I'm ready. Ubona reka twinywere icyayi. Chouchou, ndagukunda cyane. Sinana n'akabizu ka mu gitondo. Ndaje nguhe, ntabwo yo ntabwo nakwima, nakwimikisha. Ibintu byawe koko ubwo ni sawa. Njye ntabwo nakwima. Wumvanye kuri byeri ugiye kunywesha. Oh. Reka gukomeza. Wowe nsiga no mu gitanda. Ah, ufite ibitotsi byinshi nawe. Abanza utsukuze. Merci. Meze neza. Yeah. Icara. Okay, merci. Wari wansize mu gitanda n'umujinya. Wari ufite ibitotsi biteye ubwoba. Ariko nijoro naje naniwe. Siko ndakubonye, ndarebye ngo ugiye kumukoraho mbona. Turiho turakora akazi kenshi kandi ntakunda gukora. Warahite uramutse ute? Waje nagiye kugukoraho nsanga rero. Habe, habe, habe. Ndangije n'utudo. Ufate nyine, ndabizi ko ugira mukeba hano kandi narihanganye, nariyakiriye. Ariko ntukagire impungenge. Buriya gitari ndayikunda nanjye. Subiza ko Ariko ujye ugabanya kuyindutisha, subiza. Oya, ubu reka nkubwire rero, nuko utabizi, nta kintu n'iki na kimwe kikuruta muri iyi si. Urafite ijwi. Uzi ibintu byinshi. Jure, ndagukunda, ndagukunda cyane. Iki kigiye kukiri gutwika. Ariko nyine kubera ko wamenyereye amayoga, ariko ujya unywa. Uyu munsi tunyweye icyayi kubera ko urabizi ko hamaze iminsi hariho giripe. Ariko se urabona hari akantu kari kuzamo? Aya, kubera inzoga nta unywa nyinshi, chéri, ukwiriye kuzigabanya kugira ngo Kirashyushye. Ariko se nubyibaho bya bintu Ntabwo nanjye kuvuga ngo ka cheers. Oya. Kari ku cyayi. Ariko oh, ben, sorry, excuse, ndibutse. Ba bashuti bacu baradusura ryari kwa Papa Suge? Ni uyu munsi, ni ejo? Ukagira ngo ibyo nabyibukaga se? Nzi ko wabimbwiye ariko ntabwo nabyibukaga. Sha, uzi ko nsigaye ntabwo ndabona. Okay. Sisi wabivuze ryari? None se si ibisanzwe, naza niciwe nijoro ya appétit rero. Kurya kamwe. Nta kibazo, uyishishire. Arasangira. Merci. Kurasa neza wata. Kubera wowe. Wabisize. Because of you. Thank you. Se kundi abantu habaye mu mahanga. Ntabwo uzi ko Tarasi hamwe kwa muntu kwa muyizi. Banza ubwo ni Ahantu hava ahantu havuye usanga harahindutse. Nta habaye mu majyambere gusa. Hasi hari hakurya bahita gute? Hariya ni za Gashira. Hey. Hari abahungu b'inshuti yanjye twiganye benshi biga hariya benshi. Ari babandi bageze kuza gusura. Yego, ubundi. twariganye. Kandi koko bigeze kubivuga ndibagiwe. Ba Theobald. Yari abizi. N'aba Christian. Aba bantu rero nta Barimo. Barimo. Ni karibu. Fashe. Gushana habaye heza. Aya ntabwo ari cyane. Ese bafite amafaranga? Ni ibintu bisanzwe. Chéri. Ah, usigira. Komera, komera. Uracyabaho mwa? Ese Komera. Inda ko mbona inka yanjye. Byaje gucamo, bro, byaje Bye gucamo. Byaranze. Bizaza kabisa, ariko nawe ndabona usa neza vraiment. Yewe se, madamu, ariko ndabona hari ukuntu rwose, madamu. Muraho. Meze neza. Eh, cyane. Twongera, twongera. Wamubonye madamu? Uwo niwe wanzonze. Madamu wawe. Chérie, umugore wa wanjye se? Se. Shama, harashyushye. Cyarashyushye itara. Umva akananagure. Harashyushye bya tari. Chérie, chérie, ariko se ubwo ntabwo wamenya ibyabaye? Ntumbwire. Ibaze. Ko nta byabaye. Ryari? Nguko Mana yanjye. Ewe, hobe hobe. Naho neza pa. Oh, komera mama. Gira umugabo. Ndamushimye. Yego. Mukomere rero. Yego, ni amahoro. Suhuza na madamu. Yewe, uransuhuza nicaye umwami. Shaha. Yawe. Oya shasha, unananiwe. Yananiwe, ntabwo amenyereye kugenda. Aracyari umusirimu, ndabubaha cyane. Imihanda yamugoye. Ni karibu. Ayiwe. Merci. Karame. Karibu rero. Nta, murakoze, hari haciyeho iminsi. Madamu ariko yarabyibushye. Madamu ameze neza, ariko nawe. Ni ibi nyine ni. Ajya inama. Karame. Madamu muhigisha. Oh, ni ibisanzwe, ni ubuntu bw'Imana, ni kwa kundi nyine Imana iba Uyu barasa neza. yayisigiye umuntu. Barasa Ariko na neza. madamu wawe. By'umwihariko. Ahubwo umugore ntabwo ajya asaza, ari ikintu utabonye. Ariko si agatoto bakiriza iki? Ntabwo. Ah, sha, ngenda kubwira nawe indiruzo. Ah, utangiye kuzana ibyo bintu byawe. Iruzuye pe. Nkeneye ukuntu mumyera amazi Ese madamu wanjye anywa akabyeri buriya? Cyane, arabyihoreye. Ushobora uzi ko ikigofero nacyo Nzajya nzimunywera. Ntabwo mba nabyibutse, mwese si bashuti bacu. Sho, nzajya nzikunywera. Nahise wowe kuki uvuze ngo ugiye kunywa amazi noneho? Cyane, kunywa amazi kuko ntabwo ndajya muri mood. Yaraye Nahagiye. ijoro. Yaraye, yatashye amajoro. Ndera amazi, nta kibazo. Boy, iminsi myinshi rero ushobora kuzana amazi, nta kibazo. Iminsi myinshi. Sha, twari turi aho, twabipanze kera kuza kubasura, hakajya ntazamo imbogamizi, namwe murabizi ku isi. Ngira ngo biroroshye wa mugabo we. Nari maze n'iminsi. Nari mpfuye. Okay baby, ngiye kuba nkurikirana ibyo mu gikoni. Okay, nta kibazo. Merci. Ajye. Maze iminsi nkora mu ntara. Ariko amaze iminsi Ukavuga atanu. uko ubigenza. Nkabura uko mbigenza. Niyo mpamvu. Ariko none se nta toilette hano? Toilette se ndabika hariya ugifunga. Bwira Kadoga. We fungura rero, tubona Akadogo, nta kibazo. Madamu. Ah, Turacyari muto sha. Ya, ni ntabwo ari muto cyane. Uzi ko tungana we? Kandi nta n'akanimero kawe mfiteho. Eh, sure, ntabwo yakaguhaye. Yereka amaze wakampaye se ubwo twari tuvugana, nta kibazo. Ko muri site nta kibazo. Kakiremo, kakiremo. Ko ndabakubonye mbese, ko mbona yari afite telefone, bigenze bite? Ya, arimo arabireka. Sure. None se ugira ngo Hanyuma se ko mbona wahinduye place, byagenze bite? Ko ndamukunda wa mugabo. Urabona se telefone, urumva? Bigenze bite kujya muri telefone? Turaza kubiganira, hari utuntu yambajije, ndabanje kumwereka amahanga. Umugabo wese ari, umugabo ari he? Nagiye mu rugo hariya. Okay. Hari ikibazo? Nta kibazo, ndi hafi no gutegura ameza. Ndabona. Ariko ako kantu nyine ndaza kukabaza. Oya, nta kibazo mwana. Ubu se ubu twabikora ibyo bintu? Arabikosha. Ntabwo. Abagabo mukiri bato ndabazi sha. Aya, urabizi ko ngukunda nawe na Nasi. Chéri wanjye ndamukunda cyane. Koko ni ngombwa. Ni ngombwa cyane kumukunda. Ni Ngiye n'itegeko. Gutegura ameza. Twebwe ntabwo tujya Cyo ntacyo twitaho ngo genda nta badufashe. kibazo. Turaje Nta gatoya. nta kibazo. Cyanagufasha. Oya mama, wikivuna. Merci. Ntakabaye. Abo ni nta kibazo gitaha kuko ni inshuti y'umuryango. Abadamu se subizi ntabwo yabyoroshye. Okay. Ko kuri muto nanone birumvikana. Ariko nawe ubona atananduta sinzi ukuntu Ariko agaragara nk'umuntu mukuru cyane. Kandi n'umugabo wawe nawe mbona. Cya kidamu cyajya nasubira sigira kahamagare numve. Allô? Allô? Oui, allô? Bite se? Ni sawa. Amakuru ra? Amakuru ni meza. Meze neza. Wamenye se? Ndabona ntabwo nanambise binzamo. Ni wa mupaturo wa wundi muherutse kuva gusura. Babandi twasuye b'abashuti bacu. Nimero yanjye nabuze uko nyiguhaye, ndavuga ngo nzakwihamagara. Amakuru? Amakuru ni meza cyane. Ndumva bumeze neza. Ariko burya ugira ikijwi cyiza kuri telefone. Oya, ntabwo ari cyane. Uri gukora iki se? Sha, njye ndaho nyine n'amasuku yo mu rugo, n'uzi ko si umugore aba akurikirana iby'urugo cyane. Yego. Nanjye nibereye mu rugo tu, ndaho madamu ntawe hari, irungu ryanyishe ni jyenyine. Ubwo ko Mana yanjye, umushuti wawe nawe yagiye mu kazi, sinzi niba wamubona. Oh, reka se sha. Ni ukuri. Ahubwo useka iyo ari ibishoboka uba usimbutse ukaza tukaba tumena habiri we. Sha se sha, biya zabananiye ariko nyine. Oya, reka se, biya ubundi ngira ngo nanjye ubwo ntizaba zananiye, ahubwo waza tugafata na ka cyayi tukaba twinywera ka coffee, Tukiganirira, dore ko nabonye igira n'ibyiso byiza kubi nkareba. Mana yanjye, umugore wawe ubwo ngubwo wamvugise. Ese madamu mba nzi gahunda ziwe, njye mba nzi gahunda ze, nta kibazo. Ahubwo nyemerera, nyemerera sha, nyemerera pe, nahita mpamagara umutagisi akaza cyangwa se akamoto kakaza kukureba tukagenda. Oya, uyu si ngombwa ngo muhamagare, amafaranga bahari twayifata natwe. Yego, twayifata, nese ko uri inshuti y'umuryango nta kintu bitwaye. Ibyo bintu by'inshuti y'umuryango wabiretseho ra? Yego, nta kintu bitwaye rwose. Ubwo nkwitegure se? Ya, urukino ndimo nindusoza nta kibazo, ndazi. Okay, ndagukunze cyane rwose. Sha, murakoze cyane. Uri cyiza. Ayo, wikabye, wikabya, kandi murakoze. Mba nkuhaye ikibizu kuri telefone, ariko nibutse ko ari amakosa, ndakiguha uhageze. Nta kibazo. Sawa. Ndagutegereje. Ya. Cyane cyarageze se, ndamara karangica ndakora. Ariko Mana we, tugende ntukabica. Apana irungu rya mva. Igenda gato, igenda gato. Ni uko igira hirya. Okay. Usigaye kukwiye koko. Sha se. Ndi kubaha akantu gake gake. Akazi ki bakunda ke? Amakuru se bakubwira. Ni sawa. Sinagushyushye. Ntakikuramo. Ubwo gikuremo sha. Tubikore. Mu izina rya Yesu. Ako sheri wabaye ute? Wabaye ute wa mugabo we? Wese bite byawe mukobwa? Banza umbwire bite? Ariko rubanda muri babi. Kagira inkuru rero, kagira inkuru. Komeza, komeza. Komeza sheri, komeza. Mukomeze uburaya bwanyu. Sheri uvuye ku kazi. Mbega umugore w'indaya mana nyagasani. Mugumane gatoya. No. Mugumane ibyo mugumane. Ngaho ibaze ko n'umupira mwari mwawukuyemo. Baby please, ndeba hano gato sheri. Umupira nawo mwari mwawukuyemo. Bivuze ko iyo nina byari burangire. Ntabwo ubona wowe ko ntabwo uri kubona ko izuba ryari. Ndimo ndibaza. Baby naguze imodoka. Uribuka ibintu byose naguhaye. Uba mu nzu utishyura. Uba mu nzu nta n'ikintu na kimwe ukubaza. Uyu muntu urabona ko iyo musohoka mukajya mu maroki. Nta kintu akurusha. Sheri si uko ntagira umujinya n'agahinda. Nk'uyu mugore nakamukubitiye muri uru rugo. Ariko nyumva. Wambabariye. Ese ubundi reka mbaze. Papa sugira aza uri muko? Aya. No. Egerayo baby. No. Tureka amafoto. Shareka tureka uburaya. Gumana n'inda mugenda kugomba fotore. Subirayo. Oya wambabariye. We papa sugira amakuru. Oya tugendane gake. Umva ngure papa sugira. Uherereye pa. Noneho rero niba uri ku kazi nashakaga unyarukire mu rugo turagukeneye byihuta ariko mfasha na mushiti wawe aragukeneye byihuta mbabarira pe. Ego nyaruka urakoze. Oh papa sugira ni karibu. Yego. Muraho neza. Ni karibu rwose. Uranyarutse? Uranyarutse. Kamera. Kamera. Nimwicare. Uranyarutse akazuba? Na meza agapikipiki. Sheri ba wicaye. Ba wicaye urwanirize mushiti wawe. Ba wicaye. Papa sugira rero reka mpite ndasa ku ntego gatoya. Impamvu ubwoba. Oya imbanze nyumve. Umudamu wari kumubona ariko. Nese sheri wageze hano te. Ashira isoni kubi. Nyumva gatoya ngira icyo nkubwira amasega mfite umwanya muto nanjye uko ndababaye. Mvuye ku kazi wigenda wowe wigenda. Mvuye ku kazi nkigera hano nze uyu mugabo wanjye n'umugore wawe barimo basomana. Cyokoze wa mugabo ufite umugore w'indaya ntabyo waruzi. Rero ubwo nkibafata nafashe amafoto yabo nayabitse kugira ngo nkunde nze kuyakwereka. Mfasha unkurire ishyano mu rugo. Uyu mugabo namuguriye amamodoka urabizi. Kugira ngo dukorane ubukwe uzi ibyo nashoboye. Urekera ufite amafoto. Yego. Ngusanze ariko nose shira hano hantu hageze. Baza umugore wawe aza mu rugo iwanjye. Ntabwo mbwiye ngo ugiye gusura iwanyu. Mubaze rwose. Papa sugira ibyo bintu ntabwo atagira ubwenge. Si ubwo nibwo bushuti dufite, nibwo bushuti mama sugira. Ntabwo mbwiye ngo uvuye ugiye gusura iwanyu. Baby twumvikane ugende gake nawe ntagutupa hanze. Uceceke. Ngaho vuga muko vuga. Ese papa sugira we ko mbona ntacyo binamubwiye. Cyangwa usanzwe ubizi ko umugore waguca inyuma? Uratinyuka. Ikintu twakoze. Niko uyu mugabo. Uretse Niko Ariko aka kagabo. Uretse gato, uretse gato. Ntabwo nshaka kukumva. Ubundi se ubafite igihe cyo kuvuga? Urabizi, nyereka amafoto. Ubuse uretse Nyereka ah, no, no, amafoto. no, no. Please, Akira. calm down. Rebamo, rebamo ma yari yashwandaritse ingutiya yazijyanye hehe? Kandi ngo niyo nshuti mfite, niwo muryango umugabo yampaye. Chéri, ni Ariko wewe byanda. Ni wewe wamushyizeho amaguru. Stop, rekera kumpamagara chéri. Yewe. No. Ngo twumvikane, madamu. Umva, uretse gato. Ah, no. Osiyo. Hagira umuntu ajya Turi kunkoraho. kubyumvikana. Ntabwo Ntiwongere si wowe mu kanya wambwiye ngo ugiye gusura iwanyu. Muratuma kandi uri Ariko kumva. Wowe uza kunca inyuma. Egera hirya. N'aka kagabo wagira ngo Ava. Oya, wikubitira umugabo. Uretse gato, wikubitira umugabo. Reka Nkubita nkubite. umugore wawe. Reka nkubite iyi mbwa. Nkubita umugore wawe wakunaniye, munasohoke muvuye mu rugo. Wiyizire chéri, yizire. Hoshi, ipfira ku mugore. Yereka. Ariko ibi ni iki? Ariko Rwanda, ndekera umugabo kuko twumvikane, ipfira ku mugabo, ndekera umugabo. Ariko wumva wowe. Njye Sanga umugore wawe wowe. Nkunda. Ndekera umugabo wowe. Hoshi, hoshi. Uri mu kaga. Uraza umenya iyi ndaya. We papa, sugira wagiye wowe. Uri kubona umugabo bwawe, uri kubona igare. Ariko Iyi ndaya, iyi ndaya y'umugore. Uri Haguruka unsohokere mu rugo. Haguruka unsohokere mu rugo. Kunsambanyiriza umugore. Tarurira. Wamvira mu rugo wowe. Haguruka Cyokoze muri babiri. Haguruka nawe. Yabuze kunsambanyiriza umugore, nurangiza Uri umubite. kubundi barakurase wowe. Wowe. Hari ikintu usize ngorana n'uyu mugabo wawe. Hagurutse umugabo wawe. Wajya ngo ni umugabo wawe wowe. Ngendeye mu buraya bwanyu. Imana ni nziza sha. Cyane. Ibihe byose. Reka mbabwire. Yuza kunsambanyiriza umugore. Ubucuruzi. Tuze cyangwa muruze n'abaturanyi. Unsohokere mu rugo. Muretse gato. Nsohokera mu rugo. Sohokera n'iyi ndaya yawe. Indani soni wewe. Sohokera n'iyi ndaya yawe. Indani. Nta n'isoni. Ayi. Mubeze umugongo hasi. Ninde wahamagaye undi? Yewe, iriya Ariko mbabazi icyo iriya uretse gato, no, don't. Njyewe Nawe rero mu gihe njyewe tuzabura nzakuvuna we. Urasohoka cyangwa usohoka? Wagenda mu mahoro. Urasohoka, urasohoka. Sohoka n'iyi ndaya yawe. Urasohoka. Kajye nkwereka icyo nzana sha. Urasohoka, urasohoka. Kanze. Rimwe, kabiri. No.